Gasusuruko TV urubuga tubageza ibiganiro bitandukanye tubanje kubasuhuza aho muri mu bice bitandukanye mukurikirana ibiganiro byacu turabashimira cyane muri abo gaciro kuri twebwe Imana ibahe umugisha rero uyu munsi nabategura ikiganiro cy'uko ushobora gukoramo isosi y'amagi ariko amagi atogosheje ariko ugakoramo isosi uze gukurikirana kino kiganiro cyacu urebe uburyo kibikorwa ni ikiganiro kigufi cyane ushobora kuba ufite igi mu rugo ukaba ufite wenda nk'ubugari cyangwa umuceri ukavuga ngo ufite ikibazo cy'imboga uya kiba cyakemutse ufite amagi ushobora guhita ukora isosi ugahita urya kandi umwana akaba ari intungamubiri zuzuye ijana ku ijana cyangwa se nawe ukaba uri intungamubiri zuzuye ijana ku ijana rero amagi murayabona nabanje kuyatonora nayatogosheje ndayatonora hanyuma nyine ndaza gukoresha ibirungo igitunguru n'inyanya na sauce tomate n'umunyu nta kindi kintu ndibuze gukoresha n'amavuta makeya n'amazi nta kindi kindi ndibuze gukoresha muze kubana nanjye iki kiganiro ni kigufi cyane mu gikurikirane hari ubwo hari icyo wakungukiramo kandi mbibutsa ko ibitekerezo byanyu ari ngombwa nawe utarakanda subscribe wikande iyo ugiye kukugezaho iki kiganiro nitwa Josiane Iradukunda reka dutangire dushyireho ipanu ku mbabura dushyireho utuvuta dukeya murebe uburyo kibi bitegura reka dushyiremo amavuta ku ipanu makeya yo kubanza twacishamo ari amagi yacu urabanza ugafata amagi wateganyije ukayanyuza mu mavuta no gakeya ariko bitavuze ko ubaye udafite n'amavuta menshi waza gukoresha ubundi buryo ndibuze kukwereka butari ubungubu amagi yacu tugiye kuyakuraho noneho tubone guteka ibirungo ariko ubaye udashaka no kunyuzamo nuko ucika ko akomera nk'inyuma ho gakeya ariko ubaye udashaka no kuyanyuzamo wateka ibirungo ugahita uyashyiramo nabyo nta kibazo dushyizemo igitunguru cyacu mu mavuta nayagabanyije ntabwo yandi nakozemo amagi yari yakoresheje yaba ari menshi cyane ndagabanyije hasigaho duceye impamvu ndi kuyakataho gutya ni ukugira ngo haze kwinjiramo umunyu uze kwinjiramo imbere mu magi yacu kadushyiremo n'inyanya tugiye guhita dushyiramo dushyizemo sosi tomate yacu muri za nyanya turategereza sosi tomate isye ho gakeya dushyiremo amazi ubundi tubone kurambikamo ya magi yacu amagi yacu impamvu tunakata cyane gutya
ugakataho ku mpande no kugira ngo umunyu winjiremo ariko nanone isosi ye kuba iy'ibirungo gusa nk'inyanya gusa uteretsemo amagi ahubwo uburyohe bw'igi bwinjire no mu isosi ku buryo niyo warya isosi gusa wakumva ko yari isosi y'amagi niyo mpamvu umuntu akataho kuriya ku ruhande kugira ngo byihuze bihwane turareka bibireho nk'iminota hagati y'itatu n'itanu biri kubira duhite dukuraho isosi yacu birarangiye ushaka washyiramo ubunyobwa n'ibindi birungo byose ushaka uburenganzira bwawe nzagenda mbereka n'indi sosi uteka gutya ukayitekesha amata gusa muduhe ibitekerezo mutubwire ati wenda dushaka ko muzatwereka ibi n'ibi n'ibi nabyo ni byiza mukaduha inyunganizi nazo zirakenewe urabona ko isosi yacu yatunganye tugiye kuyarura ubu ngubu yahiye byarangiye wumva ko akunyu karimo gahagije aho ushaka ubundi ukayikuraho tugiye kuyikuraho rero kuko ya minota yacu yarangiye yahiye neza mwakoze kubana natwe rero muri iki kiganiro cy'uko ushobora gukora isosi y'amagi cyangwa se isosi y'amagi atogosheje kuko ubu ngubu icyiza cy'icyaha itandukanye niyo nigeze kubereka mbere iyi ngiyi iba igifite intungamubiri zose aya magi afite intungamubiri zose zuzuye rero itandukanye n'iriya ho umuntu abanza yateka umureti ukabona gukora isosi inyuma iyi ngiyi igifite intungamubiri zuzuye uwo ari we wese n'umurwayi wakamugemurira kwa muganga aba ari agasosi keza urabona ko gasa neza ukojejemo ubugari nisaho cyane birarenze rero mukomeze mudukurikirane ngiye na resosiyani iradukunda mukomeze gukurikirana ibiganiro byanjye biba ari byiza hari icyo wakuramo kandi n'inyunganizi zanyu zirakukenewe sawa rero imana ibarinde naho ubutaha